Trigger pull. Hari byinshi kunyura mu matwi, ibikuza mu ntekerezo ndetse n'ibikomeje gutera impaka n'urujijo kuko bisa nk'amayobera. Politiki y'isi, impinduramatwara z'urudaca ndetse n'intambara zabaye nk'icyorezo, ibyo bigahurana n'iyononeka ry'ubuzima bwa muntu uyu munsi. Kurikira ikiganiro uyu munsi yo kwigishwa wakongera ubushobozi bwawe bwo gufata mu mutwe. Muri uru rugendo rw'iminsi mike nzajya nguha imyitozo igiye itandukanye, nuyikurikiza uzabigeraho. Umwitozo wa gatatu: itoze kubaha igihe. Mu buzima nta kintu na kimwe uzigera ugeraho kidafite aho gihuriye n'igihe, kereka gusa ibyo urota usinziriye. Kubaha igihe bivuze kuba uri ahantu ukwiriye kuba uri ndetse uri gukora icyo wakabaye ukora. Iyo tugiye mu bijyanye no gukoresha neza igihe, habaho gutegura no guteganya. Ese uyu munsi uraza gukora iki? Urahera kuki, urangirize kuki? Buri gikorwa uri bukore urakimaraho igihe kingana gute? Ese niba hari ahantu uri bujye, uragerayo igihe ki? Iyo utangiye kwibaza ibibazo nk'ibi ukabibonera n'ibisubizo, uba utangiye kuba ubuzima buri ku murongo. Ibi ni ibintu byorohereza ubwonko gufata mu mutwe. Hari ubwoko bubiri bwa kalendari buri muntu wese akenera mu buzima bwe. Hari kalendari rusange tureberamo amatariki, hakaba na kalendari ya buri muntu ku giti cye. Bene iyi kalendari igufasha kubara igihe mu buryo bwihariye, guteganya ibyo uzakora n'igihe uzabikorera. Niba utagira kalendari nk'iyi ngiyi, ntawe uragera mu bijyanye no kubaha igihe. Yego, wenda ushobora kubaha igihe cy'abandi, ariko icyawe ntucyubaha. Ikindi nababwira kuri ibi, akenshi dukunda kuvuga kubaha igihe nk'aho ari ibintu byoroshye kubikora, nyamara twese turabizi ko bigoye. Niyo mpamvu hari igihe tuba dukwiye gukoresha ibisa n'amayeri cyangwa uburyo bwo kwiyorohereza mu rugendo. Umuntu niba agutumiye mu nama, gerageza uhagere byibuze mbere y'iminota 15. Ndetse niba ufite ibyo ugomba gukora mu gihe cy'isaha imwe, gerageza ubirangize mbere gato y'iki gihe. Ibi bizakorohereza mu bijyanye n'imikoreshereze y'igihe. Igihe uvuze ati: "Uyu munsi ndaza gukora ibi n'ibi," ukaba uzi igihe uratangirira, uko urabikora, igihe urarangiriza n'icyo ugamije kugeraho. Ibi ni ugutegura. Reka tuvuge ko umurimo runaka wigeze kuwukora mu gihe cy'iminota 50, none ubu wihaye isaha yose. Ibi babyita guteganya. Mwari kumwe nanjye Miguel Naja. Nagira ngo mbasabe ubufasha. Ntabwo ngiye kubaha nomero ya MoMo, ahubwo nagira ngo n'abatarabikora mukanda ahanditse subscribe. Mu by'ukuri ibyo nubikora uraba ugize uruhare rukomeye mu iterambere ryanjye. Murakoze.